mutumirwa w'umunsi umwe dufite hano n'umukinnyi ukomeye cyane wa basket hano mu Rwanda. Benshi mwaramukunze cyane, mumukunda muri ekipe y'igihugu, mukunda muri league, ariko yabigeze muri ekipe y'igihugu byo bibari ibindi bindi abantu babaya manitse. Yitwa Nshobozwabyosenumukiza Jean-Jacques Wilson, niwe tugiye kubana hano, akaba umwe mu bakomeye cyane muri mukino, afite uduhigo twinshi yagiye ageraho. Tugwaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndashima Imana. Izina ryawe riri mu mitwe y'abanyarwanda benshi kubera ubwitange bwawe muri ekipe y'igihugu, impano ugaragaza. Mu by'ukuri dusubiye inyuma, watangiye uyu mukino wa basket ute, ryari wazamutse ute kugeza ubaye uri uyu munsi? Natangiye ndi muri primaire mu wa gatanu, ariko nago nakuvuga ko ari nagutangiye, nibwo nakuze ku mupira bwa mbere. Nigaga muri primaire, mbona ku kigo bazanye tire ya basket, nakinaga football, nkanjya mbona nago bikomeye, ngerewe ndi ya mini yanjyamo. Nyuma yo mu wa gatandatu niho nakina ikipe y'ikigo ya primaire. Ubwo wiga ku cye kigo muri epake Kimihurura? Yego. Aho bita kuri ADPR. Nyuma yaho rero mu wa gatandatu nakina ikipe y'ikigo, mvamo njya muri secondaire, njya kurepa, aho ntabwo nakinaga ikipe y'ikigo na basket y'abafite. Navuye aho ngaho mu wa mbere, mu wa kabiri tangiye kuri APR Rugunga. Noneho navuga ko nakomerejeho kariyeri cyane, kuko nakinnye interscolaire, mva muri interscolaire njya mu ikipe y'igihugu yatenje imyaka 18. Ariho natangira kuvuga ko natangiriye kubikina nka professionnel nk'ibintu binunze. Nyuma yaho rero nahise njya mu ikipe ya Espoir, nyivuyemo njya mu ikipe ya Rega ariyo mbarizwa mu bunguru. Yego. Utangira gukina basket wumvaga mu by'ukuri ari ibintu bifite agaciro, ari ibintu bishobora kugeza wenda aho ugeze uyu munsi? Nabitangiye bitarazamo wenda mu buryo bufatika, wenda amafaranga cyangwa bitarasa nk'ibikomeye, ariko numvuga ko wenda uko tuzajya dukomeza dukora n'uko umuntu aba yikunze bishobora kuzanunga, kuko icyo gihe ushobora kubona ikipe ikwishyurira ishuri kandi nibyo twese twaba dushaka. Nyuma yaho rero gukina n'igihugu kigenda kidufasha n'abantu bagenda bashyiramo support, birangira bigezeho umuntu ushaka kumutunga bikanakwishyurira kugeza no ku bindi byose. Ubu ni iki wishimira byakugejejeho uyu munsi gukina basket? Icya mbere nuko nimbikubwiye byafashije kwiga, arabona ageze ningira ubuntu kubera basket. Ubundi ibindi bigezeho bifatika ni byinshi sinapfa kubivuga, ariko kamemu ni sawa kabisa, byampinduriye ubuzima cyane. Byaguhinduriye ubuzima. Uyu mukino ni umukino navuga ko muri iyi myaka ibiri noneho ubwo wafashe indi ntera, aho tuboneye noneho n'ibikorwa remezo bifatika arena, tubona amarushanwa akomeye aza kubera hano mu Rwanda. Navuga ko ari umukino ugezweho, umeze neza, ufite ibikorwa bifatika. Ariko mwebwe nk'umukinnyi, nk'abakinnyi iyo murebye, namwe mubona agaciro kanyu kagenda kazamuka muri uyu mukino nubwo ibyo byose biza? Agaciro karazamuka cyane cyane, nkanjye nabikubwira neza. Ubungubu mu magambo make nk'umushahara umuntu aba yahereyeho ushobora gusanga amaze kuba kuba nk'inshuro icumi. Ni ibintu byiza cyane, umva umaze kwikuba inshuro icumi aba ari ibintu byiza. Mbese agaciro karazamuka mu buryo bwo kumenyekana, mu buryo bwo kubeshaho, mu buryo bwa connection. Buriya ntabwo umuntu yigira ifite connection n'ubuzima busa nk'ubworoshyemo. Mbese agaciro muri rusange karazamutse cyane. Ikibazo cy'amatsiko, ubundi ubwo ubona umushahara wawe wa mbere, tureke wenda ahandi bakwishyuriraga, byiswe umushahara wa nyawo, ubona bwa mbere wakoresheje iki? Umushahara wa mbere mubona nk'ibisanzwe nk'abandi bana, nanjye nyine nagiye mbwira mama nahembwe bwa mbere. Yambere ugomba kuyamuha, akaba ariyo akontora. Urumva nyine nyine umwana cyane, ndavuga ati manze nyahe mama, base nabone ko bya bintu najyaga gukinamo saa sita sinjye cyangwa ubundi nkaba ndi kwiruka, inkweto zacitse, akabona ko ari ikintu gitangire kugira nyine guproduza mu rwego rw'amafaranga. Ubwo yari angahe umushahara wawe wa mbere? Umushahara wanjye wari wa mbere wari ikipe y'igihugu araba baduhaye, ariko saleri ku kwezi yari 50,000. Urayamuhaye arayakiriye, ubundi bisite bituma ntekereza kenshi mu miryango yacu yo mu Rwanda, iyo hatangiye ibintu byo gukina zaba football, basket, waba ugiye mu muziki, ababyeyi bavuga bati wa mwana we warangiye ibi ntabwo tubishaka. Wowe utangira yarabyumvaga? Mama ndamushimira cyane, yarabyumvaga. Ahubwo bakuru banjye kuko
babikinye cyane abandi bakaba ba sportif bavuga ati ibintu ntago biratera imbere cyane mu gihugu cyacu imuna bigiyemo mitwara umwanya rimwe kwiga bigasanga imudindiza wenda rikananya n'ikintu bimoreye kifatika ariko mama wawe urabizimye ninge muto mu rugo nkeka ko we nabyo byamfashije namwegera na muryo urwara ati bimeze gutya mere bakamfasha tu yewe yaramfashije cyane so ufuze bakuru bawe bakinye nawo basket cyane indi mikino umwe yakinye basket undi yakinye bya vore mukobwa nayo yakinye boxing mukobwa nayo yakinye boxing undi yakinye bya basket nayo muri secondaire okay tuzene noho uyu munsi nkawe nshobozwa byose n'umukiza umwihariko wawe ikintu wumva yihariyeho muri basket yo mu Rwanda kinatuma izina ryawe rikomeza kuzamuka umunsi ku wundi ujya mu kibuga ukesa uduhigo niki ikintu numva nihariyo kugeza sinzi niba nakibona ariko ikintu nzi ko ngerageza gukora cyane n'ukuba uri yo wubashye apano kuba umuntu kubaha nibyo ukora kubahana n'ubuzima bayemo bituma ugenda utera imbere no gukunda umukino n'umva ibyo tuvuye hanze y'ikibuga tujye mu kibuga umva mukana koza nk'ibintu wagezeho ubwo murabyishimiye hari ibyo bavuze biri hanze y'ikibuga ariko noneho mu kibuga nk'umukinnyi haba muri equipe y'igihugu haba muri club wagiye unyuramo ni bihe bitanu by'ingenzi wumva wagize muri uyu mukino wa basket kugeza ibihe bya mbere nazibagirwa mukuri igihugu yarampostinze ari ibintu bikomeye nk'umuntu w'umukinnyi bivuyeho umwana we narampostinga ebana iyo mbyibutse numva ari ibintu byiza niyo nicyo gikombe nabonye uyu mwaka kugeza ubu no muri basket numva nshimira Imana icyo ni icya mbere ari nacyo kiruta ibindi icya kabiri nesheje agahigo mbo nta wundi muntu wayikora muri basket nimba nibeshye aho nakoraga style 14 ubundi n'amanota 15 mu mukino umwe kano aka kabiri ikindi cya gatatu kundi ntagahigo wowe ufite wesheje nemba burakomeje guhanga imihigo ni kimwe mu bintu byatunguye abantu wenda uraza gukomeza ku cya gatatu mu byaranze ariko kiri hagiye uri mu kibuga wari uzi ko wabikoze cyangwa aya nago nari mbizi nge nari ndi kwitanga mvuga ati basi dutsinde match imwe muri match eshatu twari tumaze gukina rero kwitanga ushinduka wakoze ibyo utakekaga ikindi cya gatatu nakubwira ni bo sinzi nago njya mbitekerezaho cyane ariko iyo twatsinze nk'ikipe y'igihugu cyane urumva ari agahigo keza kuko iyo wagiriye icyizere ukagenda ukanitanga mukanatsinda haba ari ibintu byiza ikindi cya kane agahigo maze kugera muri basket nyine kanshimisha kugeza ubu cyangwa se ni ukuba ku myaka mfite ni bake cyane bashobora gukina nk'uko nyina wenda n'uwo mama ya shampiyona akomeye nka afro basket ikindi cya gatanu agahigo nishimira kugeza ubu nagize amahirwe yo kujya mu ikipe y'igihugu ndi mutoya nkeka ko turi makinnyi bakeya bagize mu mahirwe ukagenda mu ikipe y'igihugu bwa mbere ukahita unakina ukamenteninga kugeza ubu aba ari ibintu bitoroshye ni ibintu bitanu by'ingenzi avuga ko byaranze kariyeri ye tutarabivaho ngarutse ku cya mbere ahereho twinjize muri ibyo bihe kuko urumva aravuze ati ikintu cya mbere gikomeye kubona umukuru w'igihugu mu mafoto ya postinze harimo niyanjye twinjize muri ibyo bihe neza wiyumvise ute yumvaga ameze ati ni byo bintu bya mbere sinzi ukuntu nabivuga niyo mutekereje numva nishimye cyangwa mbyibutse no kuri tuta n'agapininzi iyo ngiyeyo ndongera nkakareba numva ndishimye ngashima n'Imana mbese aba ari ibintu bikomeye numva tuba dukina turi benshi twese turitanga kandi mu by'ukuri ushobora no gusanga mbona nta kinini nota myinshi ariko kubona tu avuga ati namubonye ko ashyiramo umutima akabipostinga n'umwana we akabipostinga ari umukuru w'igihugu mbese kuri njye sinzi ukuntu nabigusobanurira ni motivasiyo y'ibihe byose hanyuma ikindi kibazo nongeye kukubaza watubwiye ko watangiye gukina uyu mukino ukiri muri secondaire hanyuma uri kubona aho washaka kugera ubu warahageze cyangwa ntabwo urahagera of course nk'umukinnyi wese akina akura cyangwa se akina yifuza kuzakina NBA gusa ugendeye ku myaka wenda sinzi n'ubushobozi ushobora kutazakunda ariko at least navuze n'ibitanakunda basi nzakine pro gukina pro ni nko gukina nyine ikipe iri professionnel sinzi ko ndyango uri kubyumva nyeka ko wenda ibyo ngibyo haraba bamvugisha nyeka ko wenda ibyo ngibyo Imana ni ibishaka nabyo ubu ngubu ubushobozi burahari wenda gihe cy'Imana kigera nzabigeraho
Niziri kuko ikipe ziri kuvugisha nizihe muri iminsi wenda vuga uti imana ni nabijyamo bigakunda jo jo wundi mushobora kumva nuriye rutemikirere nagiye handi ayo nenge gufasha muri mukene ya bare ariko bikutana nuko nange kwikarifiye bita biba bizamo amakuru dashobora kugorana ko bashobora baramutse mbafashe bakikarifiya kugaruka muri rege nanye kandi tuzakina bare byagorana ariko nyuma yaho na bundi iyo ukinye neza kuriya aba agent ni bafata contact zawe kuguza n'amakipe kuko yigiye direct ku ikipe hari giye ari mitumvikana neza aba agent nabahaye contact zanje babambaza abahana ama video kizerekera hari ko giye nikigera wenda nza joining aya makipe yandi akina nka professional rege mugiye kuzakina bare muje mukurikira bagenzi banyu muri Patriote muhora munahanganye bayikinnye hari amasomo mubona mwe mwakuye mu kureba Patriote mwamutirege noneho kuri inshuro hari iki tugomba kongeramo isomo rya mbere twabonye ari ibintu byiza turabona ati natwe twakadushyira imbaraga turagere kubera Imana twaratsinze tuzitabira icya kabiri bitwaye neza mu byukuri kuba mu makipe ane ya mbere muri Afurika ubona wenda development yacu dusanga yatangiye vuba kurusha ndi ibindi bihugu wenda byaratangiye kera aba ari ibintu byiza mu makipe ane muri Afurika kandi twatsinze ama match akomeye mbese bafite isura naho baherekanye ko u Rwanda ruri natwe tugomba gushyira imbaraga at least ntituzajya inyuma yaho ngo tuzajya imbere yabo cyatugera aho bageze ariko iri rushanwa muri rebye mu maso wenda twe dufite icyo twabonye nk'abari ba basket nk'abanyamakuru nk'umukinnyi ku giti cye kureba iri rushanwa riri no kubera mu Rwanda hari icyo byakuhaye ku giti cyawe ubwo uti nk'umukinnyi ariko umva hari ibyo mwabonye nk'ikipe muri rusange ariko wowe nk'umukinnyi hari ikindi kintu wabibonyemo gitandukanye wenda n'icyabonwa n'undi muntu ku ruhande kirahari kinini cyane iriya ni nka n'uburyo bwo kwigurisha ku mukinnyi ku giti cye kuko nimba ushana nka rya ryarazaga rikareba hafi n'isi yose yumvikane ko uramutsigiza amerwe kwitwaramo neza aba abantu bashaka abakinnyi ashaka kuba ati umukinnyi turamujyana ikindi ni uburyo bwiza bwo kureba ukikompera bati nimba aya makipe akina bare natwe tuba dufitemo ikipe yacu ni iki twe tubura nka shampiyona yacu kugira ngo itere imbere natwe tujye duhangana noneho bive mu buryo bw'amaclub bigiye ku rwego rw'igihugu tubashe kuba twakina tukaba twakitabira n'igikombe cy'isi mbese mu buryo umwe cyangwa ubundi bifasha umukinnyi kubona standard agomba kuba ariho at least n'uburyo biteguwe mbese byagiye biri kuri rwego rwo hejuru ok dusoza rero hari igihe muri guhatanira ni kihe biteye gute abantu bagushyigikira bate ni igihembo cy'abantu bitwaye neza muri Afurika ni nuko nkuko nabivuga biri kubera muri Abuja ukuntu abantu bashyigikirana kuri Instagram yanjye hariho kuri muri bio yanjye hariho link uyikirikaho hanyuma abarenza kuyikurikaho hakazaho agatablo kanditseho get started bakanda kuyo aho ngaho hanyuma ugascoringa down ukajya kuri nyine kategori mbarizwamo best African athlete nyine athletic hanyuma warangiza aho ngaho ugascoringa down ukajya ku ifoto yanjye kanika ugakanda nti votes nyine biri mu gifaransa na bafaransa imaze gukandaho haza kandi kantu kakoreka kigiye kwifunga ushaka kanda kongera ukayifunga kongera ugatora izindi nshuro ushaka gutora inshuro nyinshi ubwo babwire na Instagram yawe kuko bavuze ko ariyo banyura bakabona link ni iyihe Instagram yawe ni amazina yanjye Nshobozwabyosenumukiza ni amazina Wilson kuko kurano hora bayibaza ngo izina rirerire nawe yagiye kuyogwiza ngo ni amazina yanjye yego ubwo banyireho bakombe bagutore baguhe amahirwe yo kuza wakwegukana iki gihembo ubutumwa ku bakunzi bawe ariko noneho ubutumwa ku mwana wundi uri gutangira basket uri kutwumva nkaho watangiriye nubuhe ubutumwa wamo ubutumwa naho umwana nanjye ntegereye mama cyambere nuko yegera umubyeyi yumufite cyangwa ni bombo bafite ukabagisha inama ikindi ugize ameruka ukaba ufite abantu muri famiye baba sportif naho ukabagisha inama ikindi kintu gifasha umukinnyi wenda mvuze ku rwego rwa basket cyane kuko ariho mbarizwamo na umukinnyi wa basket utarize umwana wese uri kunyumva ukunda basket akaba ashaka gushyira ku ruhande ishuri
ishaka kutazakunda abanze yige namara no kwiga zajijuka nabaze na mama naho ubona bitari gukunda cyemo yanyura bwinyo ko basket mu kino saba bwenge cyane no gutekereza cyane ikindi nabwira abafana banje na nshase abafana ba basket muri rusange komeze badushyigikire dukunda basket twese kandi twizeye ko tuzayigeza kuri bishoboka nitaba tukiri bazima tugiye no kugabazima turagushimiye cyane Jean-Jacques Wilson Nshobozwabyosenumukiza wakoze cyane kwa natwe murakoze cyane namwe yego.